Benshi duhura n'ibishuko bituganisha mu cyaha, tugahura n'ibitunaniza bituganisha mu cyaha, tugahura n'abantu baduca intege batuma dukora ibyaha. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe urugendo wakora kugira ngo uneshe icyaha. Icyaha ni ikintu kibi kituganisha ku bibi ndetse bikatugira n'ingaruka y'ejo hazaza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe urugendo twakora kugira ngo tuneshe icyaha. Mbere na mbere reka tumanze dusenge kugira ngo twegerane n'Imana, dukorane n'Imana, Imana ibashe kutugirira neza ikaduha umugisha. Uwiteka Mwami Imana yacu, turi aha ngaha, turi abakozi bawe, turi abagaragu bawe Yesu Kristo. Niyo mpamvu natwe tukwambaje ngo uzubane natwe aka kanya. Umuntu urumva aya mabwiriza yawe Yesu Kristo, ugutegera amatwi akumva impanuro zawe, umuhe umugisha wawe. Yesu Kristo, kunesha icyaha biragoye, ariko Yesu Kristo ni wowe ukwiye kudukomeza muri uru rugendo, ntabwo byoroshe. Niyo mpamvu natwe dusenze ngo uzubane natwe. Umuntu wese urumva aya magambo agirirwe umugisha kandi umufashe kumva neza itegeko ryawe, umufashe kumva neza imbaraga zawe, ko ari wowe ubitegetse kandi ari wowe umubashishije kugira ngo aneshe icyaha. Ngo mukomeze nk'umukomezi ukomeye cyane, umukomeze umurinde abanzi bose bashaka ko agwa mu bishuko, umurinde Yesu Kristo imitego yose ya Satani yamutesha kugwa mu bishuko, kandi umuhe imbaraga, umuhe ubushobozi Yesu Kristo ashoboye kugira ngo aje anesha icyaha. Kandi Yesu Kristo umuhe n'ubwenge bukomeye buturutse iwawe mu ijuru. Tusege twiringe Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Urugendo rwo kunesha icyaha. Tugiye kurebera hamwe ibintu byagufasha kugira ngo uneshe icyaha. Icyaha ni ikintu gikomeye cyane kiguteza ibintu byinshi kandi byakugiraho n'ubuzima bwawe bw'ahazaza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe n'iki wakora kugira ngo ubashe kunesha icyaha, ubashe kunesha ingaruka zava no muri icyo cyaha. Ikintu cya mbere tugomba kwirinda cyangwa dukwiye gukora ni ugukora buri mu gitondo uko byutse, senga, tangira usenga umunsi wawe uragize Imana, tangira usenga umunsi wawe wose uwushyire mu biganza by'Imana. Icyo gihe Imana izagufasha kugira ngo ubashe kugira ute kugendera mu nzira nziza zifatika kandi zifite umurongo mwiza. Nutangira usenga byose uzaba wasenze, Imana izaba iri hamwe nawe, izagendana nawe, iguhe umugisha, ubone imbaraga z'Imana, ubone gukomera kw'Imana, kuko uzaba wanesheje umwanzi Satani. Wa gusenga ukaragiza Imana umubiri wawe, ukaragiza Imana ibikorwa byawe, ibyo ugiyemo byose ikaguha umugisha wawe, ukayibwira ati Imana dore ndahagurutse ndagiye cyangwa ndabyutse, umugisha wawe, umpe imbaraga zo kunesha icyaha. Icyo gihe bizagufasha kugira ngo ubashe kunesha uwo munsi, ubashe kunesha. Kandi nibuka ko wasinze mu gitondo, icyo gihe bizaguha imbaraga zo gukomera, ubashe gukomera nk'umutsinzi ukomeye cyane, kandi wumve ko nawe ukomeye cyane. Ikindi cya kabiri cyatuma unesha icyaha cyangwa urugendo wafata kugira ngo ubashe kunesha icyaha ni uko wasoma ijambo ry'Imana. Gusoma ijambo ry'Imana icyo gihe bigufasha kugira ngo wumve uburyo wanesha icyaha. Nusoma ijambo ry'Imana uzumva abantu bakiranutse cyangwa bari abanyabyaha bakihana. Icyo gihe nawe uzafata intera ubashe kumva ko ibintu bishoboka ko nawe wanesha icyaha. Soma ijambo ry'Imana, ntabwo nkubwiye ngo usome ijambo ryinshi, ahubwo wowe zirikana gusoma ijambo ry'Imana, witoze gusoma ijambo ry'Imana. Icyo gihe bizaguha umugisha, biguhe n'umurongo mwiza ubashije kugira ngo uneshe icyaha n'ibisa nabyo. Ikindi cya gatatu twarebera hamwe ni uko ugomba kwirinda ibishuko. Kwirinda ibishuko ni ingaruka nziza ikuganisha kugira ngo uneshe icyaha. Inshuti mbi, abantu bose, ibyo ni ibintu bibi bituganisha ku cyaha. Irinde ibishuko, ibisa nabyo, ibishuko bikuganisha ku cyaha, ibyo birinde, bizagufasha kugira ngo umere neza. Nimba wabyutse ugasenga, ugasoma ijambo ry'Imana, ukirinda ibishuko, icyo gihe ndizera ko icyo gihe nawe uzagenda mu murongo mwiza, Imana izaguteza imbere, ikagufasha, ikakugirira neza, ikaguha umugisha, ikakwambika imbaraga, ikagukoresha n'ibihambaye kurushaho kugira ngo ubashe kunesha icyaha. Ikindi cya kane twarebera hamwe ni uko shaka inshuti nziza. Inshuti nziza mvuga ni inshuti zikuganisha mu byiza, inshuti zikuganisha mu byiza. Abantu benshi twirinda kumenya ese ni izihe nshuti zatuganisha ku byiza. Inshuti zakuganisha ku byiza nawe ubwawe ugenda ubyibonera. Hari inshuti zikubwira ngo guma mu murongo mwiza, zikakugira inama nziza, nawe ukumva ko ari byiza. Nubasha kuzumva ukazigendana nazo, ukemera Imana ikagufasha kugira ngo ikuyobore ku nshuti nziza, icyo gihe uzaba uri mu murongo mwiza wo kunesha icyaha. Ikindi cya gatanu twarebera hamwe, saba imbabazi igihe utsinzwe. Ese nimba ukoze icyaha, wivuga ngo n'ubundi ngo byancitse, ahubwo wowe usaba imbabazi, usaba imbabazi Imana, usaba imbabazi uvuga ati Imana, nubwo naguye mu gishuko ariko nanjye urabona ko naguyemo, ariko ndizeye ko ari wowe utanga imbabazi, ari wowe utanga ihumure, niyo mpamvu nanjye ngusabye imbabazi kugira ngo mbabarire kandi undinde kugisubiramo. Icyo gihe bizagufasha kugira ngo uneshe noneho cya cyaha cyatumye ubikora, ugasaba imbabazi. Icyo gihe Imana izakumva, ibashe no kuguha imbaraga zo kugira ngo uneshe icyaha n'ibisa nabyo. Ikindi cya gatandatu twarebera hamwe, kora ibikorwa byiza. Hari ibikorwa byiza bifatika nawe wakora kugira ngo uneshe icyaha. Kora ibikorwa by'umumaro, ibikorwa bigaragarira buri wese ko hari byiza, ubashe kunesha icyaha, ubashe kunesha ingaruka z'icyaha, ubashe kunesha ibintu byose byatuma bikakugwisha mu bishuko. Icyo gihe bizakugirira neza. Ikindi cya karindwi, soza umunsi wawe usenga. Nimba ugiye kuryama, ragiza Imana ko Imana yakurinze uyu munsi wose watambutse, uyisaba imbabazi yuko hari ibyaha wakoze, ikumve ko wayisabye imbabazi. Icyo gihe nurara usenze, ugasoza umunsi wawe usenga, nabyo bizatuma ugira umurongo mwiza ugenderwaho. Waraye usenze, mu gitondo urasenga, usoma ijambo ry'Imana, wirinda ibishuko, ushaka inshuti nziza, ugasaba imbabazi ku cyaha wakoze, ugakora ibintu byiza. Icyo gihe ndabizi ko Imana izagufasha kugira ngo uneshe icyaha. Ndabizi ko Imana izakwambika imbaraga, ndabizi ko Imana izabana nawe, ndabizi ko Imana izagukoresha ibihambaye kurushaho, ndabizi ko Imana izakwegerana ikaguha umugisha, ikaguha imbaraga, ikaguha ibintu byose ukeneye, kuko Imana izaba wabonye ko wigomwe ku bintu byinshi, wigomye ku bintu byinshi. Igihe Imana izaguha umugisha, izakwambika imbaraga, izaguha ibintu byose byatuma utagwa mu gishuko, ukagwa mu cyaha. Icyo gihe ndabizi ko neza Imana izakugira neza, Imana izaguha umugisha nunesha icyaha, Imana izakwambika imbaraga, Imana izemera ko itanga ingabo zayo zigapfa ku bwawe. Nunamuka unesheje icyaha, Imana izakugirira neza, izaguha umugisha, izakwambika imbaraga. Ibyo uzakora byose uzabona ineza y'Imana, ibyo uzakora byose uzabona gukomera kw'Imana. Kora urugendo rufatika rwo kunesha icyaha, ufatika, wihe intego yo kunesha icyaha, wihe inkomezi yo kunesha icyaha. Icyo gihe Imana izaguha umugisha, izabana nawe, izagukomeza, ibyo uzakora byose izaba iri hamwe nawe. Nuramuka unesheje icyaha, icyo gihe Imana izaguha umugisha, kandi n'abantu bose bazabona ko Imana yaguhaye umugisha. Nesha icyaha, kuko ibyiza biri kunesha icyaha ni byiza cyane. Uzabonamo ibyiza gusa, uzabonamo ko Imana igukunda. Ku isi nta muntu Imana idakunda, buri wese Imana iramukunda. Ahubwo wowe gira imbabazi, gira ubuntu bwo gutuma Imana igukunda, ubashe kunesha icyaha. Icyo gihe Imana izakwemerera uze mu mukumbi wayo, ikugirire neza, iguhe imbaraga zo kunesha icyaha. Nuwerekana ko Imana igukunda, nawe izaguha umugisha, uzabona gukomera kw'Imana, uzabona amahirwe menshi aturuka mu mugisha w'Imana, uzabona ko Imana igukunda cyane. Wikwiheba nshuti, kuko Imana iragukunda cyane, Imana iragukunda. Ukiremwa yari izi ko uzabaho, kandi yagutoranyije nk'umwana wayo. Niyo mpamvu nawe ugomba kuyitakira, ukayumvira, ukabasha kunesha icyaha, ikaguha imbaraga zo kunesha icyaha. Izaguha umugisha, izakwambika, izakugaburira, izakugirira ibintu byose byatuma ubaho neza wishimye, kuko nawe uzaba wayinejeje, uzaba ubaye umwe mu bantu b'Imana bafite umumaro, bazi ko neza Imana izabagirira neza. Shikama, ube umutsinzi wo kunesha icyaha, ube umuntu w'umumaro wo kunesha icyaha. Amen. Reka dusenge, reka dufatanye iri sengesho kugira ngo ube umwe mu bantu banesha icyaha, kuko Imana iragukunda, Imana iri hamwe nawe, Imana iri kumwe nawe, ibyo ukora byose Imana iri hamwe nawe. Imana ni inkomezi igukomeza amanywa na nijoro. Imana ntizakureka, Imana izakugira neza, ibyo uzakora byose izaguha umugisha wawe. Umugisha wawe nta hantu wagiye, ahubwo wowe gira imbaraga zo kunesha icyaha, umugisha wawe urahari. Uwiteka Mwami Imana yacu, twumvishe amagambo yawe yuko tugomba kunesha icyaha. Yesu Kristo ubwacu twebwe ntabwo twakwishoboza kunesha icyaha, ahubwo dukeneye imbaraga zawe, dukeneye uburinzi bwawe ngo buze bubane natwe, utwambike imbaraga. Ibyo dukora byose dukeneye umugisha wawe, dukeneye ko waduhumuriza aho tutagenda neza ukadufasha, tubashije gusenga, duhe imbaraga, twumve ijambo ryawe. Yesu Kristo uzubane natwe, Mwami ukomeye uruta abandi, uzubane natwe, utubashishe Yesu Kristo ko tunesha icyaha, tukirinda ibibi n'ibisa nabyo, ukaduha inkomezi, ukaturinda ibishuko, ukaturinda n'ibisa nabyo, ukatubashisha natwe tukaba umumaro kuri wowe. Ngo gendana natwe, ibyo tuzakora byose uzaduha umugisha wawe, tuzabone gukomera kwawe, tuzabone imbaraga zawe. Tusage twingiye Umucunguzi wacu Yesu Kristo.